yamaze gukorwa mu myaka 20 mvuge ishize hano mu Rwanda rwacu ni ikimenyetso kibishoboka kitubwira ngo u Rwanda abanyarwanda bifashe uko bakwiriye kwifata mu bikorwa mu myumvire birashoboka guhindura igihugu cyacu guhindura ubuzima bwacu tukagera ku majyambere twifuza u Rwanda n'ibice binini byinshi bya Afurika dufite uko twasigaye inyuma inshingano ni yacu rero kugira ngo two gusigara inyuma twihute tugere aho abandi bageze ndetse n'ibishoboka turenzeho.